Aha, reka noneho reka nkubwire Tubanyeza ikintu. tutari kumwe. Reka Ntabwo ari mvuge, abafana. reka basi mvuge agastori nimba Savye. akemera ko tukavuga. Oya, Oya, Reka reka uretse gato mbanze. Hasi ni njyewe uyoboye ikiganiro. Reka mbanze. Navuga ku gastori. Reka mbanze. Timureke, reka batubwire ako gastori, tubwire papa yanjye. Mbu we arambwiye ngo abo bantu bamwoherezaga amafaranga ni abafana, sibyo? Ibaze umuntu w'umufana uje nko mu Rwanda, papa ni iki? Ibaze nk'umuntu w'umufana uje nko mu Rwanda, wenda last year haciyeho birthday ye, amukubita 500 cyangwa se amukubita 1000, arishimisha, amafaranga arashira. Wa mufana akagera igihe cyo kuza mu Rwanda, yamara kugera mu Rwanda akamubwira ngo ndashaka yuko wowe ari wowe uzaza kumfata Kuri airport. Kuri airport. Kandi noneho wenda ibyo ngibyo wenda byanarangira, wa mufana akavuga ngo ndashaka yuko tuza kuza gusangira n'umugoroba. Mbese ubwo uwo muntu aba ari umufana? Agasiga ndi. N'andi akayasiga. Umunsi warabibonye, ibyo byabayeho. Ni agastori aduhaye, aduhaye akantu k'agastori k'urugero kugira ngo abantu urugero bumve. Wumve nyine nk'umuntu umuntu w'umufana umeze gutya. Rata. Urumva? Rata, reka nkubwire. Abo ni babafana bitwa abimena. Noneho ikindi cya N'agastori kabiri, noneho uretse abafana. noneho ako gastori nkarangize. Yego. Noneho uhita ugereranya n'ubu ngubu ba bafana cyagiye bajya kugira birthday bakaguha 1000, bakaguha bazana Ako ahangaha bagiye. bakakubwira. Bari. Ubu ngubu none ahangaha tubanye, umaze kugira imbyaro z'abana babiri, So iyo ugize koko- birthday bari Bari. Ukunda buri Uracyakina filime zawe, barazikunda. Barazi.